ibihe byiza gukurikirana Satya TV ndetse na Rwaga Control Live TV. Rero iyi ngiyi iri imwe mu nkuru zidasanzwe tudashobora kurenza ingohe, iravuga yuko rwose umuseriveri yirukanywe azira gusohora amashusho y'umugabo wasohokanye igipupe asambanya. Umukozi wakoraga muri restaurant yo muri Carolina y'Amajyaruguru yirukanywe kubera ko yashyize ku rubuga rwa TikTok amashusho y'umukiriya waje gufata icyo kurya yitwaje igipupe akoresha mu mibonano mpuzabitsina. Tarabu Joke, umukozi wo muri restaurant rero yasohoye amashusho ku ya 27 Gicurasi 2024 ubwo yamaraga kuyafatira mu kazi aho yakoraga. Ubwo yamaraga gusohora aya mashusho rero yarengejeho amagambo agira ati: "Yego, ntabwo nemerewe gukoresha TikTok mu kazi, gusabe ariko mubyita." Amashusho atangira agira ati: "Nkora muri restaurant nziza i Charlotte, ariko ni mu ndebere ibyinjiye hano." Nyuma yo kuvuga gutyo rero yerekeza kamera ya telefoni ye ku mugabo uba wasohokanye n'igipupe rwose akoresha mu gutera akabariro, nk'uko bigaragara ku mashusho rero uyu mukiriya aba yicaye muri iyi restaurant maze n'igipupe cye yishimishirizaho mu gitanda kimwicaye imbere barebana akana ko mu jisho. Aya mashusho rero uyu mukozi wa restaurant yashyize hanze yagize amamiliyoni y'abantu bayarebye mbere yuko rwose nyiri kuyasohora yirukanwa mu kazi. Nyuma yuko ayo mashusho rero abaye virusi kuri TikTok, uyu musore yaje rwose gusohora andi mashusho atangaza ko yirukanwe kubera gushyira hanze umukiriya wisohokaniye umukunzi w'umuha ibyishimo mu gitanda. Aganira n'ikinyamakuru Charlotte Observer rero Tarabu Joke yageze ati: "Narinzi kimwe rwose muri ibi bintu bibiri kigiye kubaho, kubona abantu benshi bareba iyi video kanezezwa ndetse no gusakara kw'aya mashusho bigatuma nirukanwa." Tarabu Joke ashimangira ko rero byabaye byose yarabyiteze kuko bitamutunguye ndetse ntibyigeze bigira icyo bimuhungabanyaho. Ese rero ni inkuru imwe rwose muziba azidasanzwe cyane kubaho, ariko hano hari indi nkuru igira iti: "Abantu barindwi bakomerekeye mu mirwano yahuje abashumba n'abakarani bo mwirango aho ngaho rwose ni mu karere hariya kahuye." Indi nkuru iragira iti: "Ababyeyi bishe umusore w'imyaka 16 basanze ari kubasambanyiriza umukobwa." Basore rero rwose mwitonde, kuko rwose hari ababyeyi badakira ku bakobwa babo. Reka tugushimire cyane rero niba ukomeje kujya ukurikirana Satya TV na Rwaga Kocho Live TV. Wibuke gukanda subscribe, like ndetse share, usigeho igitekerezo cyawe niba ubona rwose ari iby'agaciro. Murakoze cyane rero, mukomeze kugira amahoro, nimpagarike Nyagasani akomeze kubahaza ibyiza. Ciao ciao.